Muri videwo zabanje harimo videwo twabonye ikubiyemo urutonde rw'amazina atatu ajyanye, amazina agezweho kandi meza, amazina y'abana b'abakobwa, ariko amazina atangizwa cyangwa se yiganjemo N cyangwa se N. Uyu munsi katurebera hamwe urutonde rw'amazina atatu ajyanye, amazina y'abana b'abahungu, ariko noneho amazina yiganjemo N cyangwa se N. Nta gutinda, nk'uko bisanzwe, kaduhere ku mwanya wa nyuma tuza ku mwanya wa mbere. Sobanukirwa n'amazina asanzwe ndetse n'andi mashyashya wakwita umwana wawe kandi agezweho hamwe na Betty Names. Ku mwanya wa 15 dufite amazina Ngabo Nate Belen. Ngabo ni izina ry'Ikinyarwanda, Nate ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo Imana yatanze, naho Beren ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwaho abakobwa, rikomoka mu Budage, ryanakomoka mu Bugiriki, rishobora no gukomoka muri Turukiya, rikaba risobanuye uzana intsinzi. Ngabo Nate Beren. Ku mwanya wa 14 dufite amazina Sano Niv Jaren. Sano ni izina ry'Ikinyarwanda, Niv ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Burusiya, ryanakomoka mu Burayi, rikaba risobanuye umuhungu ukomeye cyangwa se umuhungu w'intwari, naho Jaren ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Bugiriki, ryanakomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye umutuzo. Sano Niv Jaren. Ku mwanya wa 13 dufite amazina Nino Ngoga Nori. Nino ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Esipanye, ryanakomoka mu Butaliyani, rishobora no gukomoka mu Gifaransa, rikaba risobanuye umwana, naho Ngoga ni izina ry'Ikinyarwanda, Nori ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Balatini, ryanakomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye amahoro. Nino Ngoga Nori. Ku mwanya wa 12 dufite amazina Tunga Ner Stellan. Tunga ni izina ry'Ikinyarwanda, Ner ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Butaliyani, ryanakomoka mu Balatini, rishobora no gukomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye ushimirwa cyane, naho Stellan ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Suwede, ryanakomoka mu Budage, rikaba risobanuye umutuzo, ryanasobanura gukomera. Tunga Ner Stellan. Ku mwanya wa 11 dufite amazina Nero Mizero Noriel. Nero ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye gukomera, naho Mizero ni izina ry'Ikinyarwanda, Noriel ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye impano y'Imana. Nero Mizero Noriel. Ku mwanya wa 10 dufite amazina Kirenga Olan Nayer. Kirenga ni izina ry'Ikinyarwanda, Olan ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwaho abakobwa, rikomoka muri Irelandi, rikaba risobanuye urumuri, naho Nayer ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Gifaransa, rikaba risobanuye impano y'Imana. Kirenga Olan Nayer. Ku mwanya wa 9 dufite amazina Manzi Nova Kevin. Manzi ni izina ry'Ikinyarwanda, Nova ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwaho abakobwa, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye umushya, naho Kevin ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Irelandi, rikaba risobanuye umuhungu mwiza wavutse. Manzi Nova Kevin. Ku mwanya wa 8 dufite amazina Ngenzi Ano Navier. Ngenzi ni izina ry'Ikinyarwanda, Ano ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye imbabazi z'Imana, naho Navier ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Amerika, ryanakomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye urumuri rushya. Ngenzi Ano Navier. Ku mwanya wa 7 dufite amazina Nezerwa Nobo Elani. Nezerwa ni izina ry'Ikinyarwanda, Nobo ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwaho abakobwa, rikomoka mu Balatini, ryanakomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye umunyacyubahiro, ryanasobanura uwamamaye, naho Elani ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Bugiriki, ryanakomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye umucyo. Nezerwa Nobo Elani. Ku mwanya wa 6 dufite amazina Imena Neo Dillon. Imena ni izina ry'Ikinyarwanda, Neo ni izina ry'abahungu, Rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye itangiriro rishya. Naho Dylan ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Irelandi, rikaba risobanuye ubudahemuka. Imena Neo Dylan. Dukomereje ku mwanya wa gatanu, aho tubona amazina Nziza Evin Ziven. Nziza ni izina ry'Ikinyarwanda, Evin ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Baheburayo, ryanakomoka mu Bwongereza bwa kera, rikaba risobanuye ngo Imana y'imbabazi. Ziven ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Burusiya, rikaba risobanuye uriho. Nziza Evin Ziven. Ku mwanya wa kane dufite amazina Mpano Nelo Berni. Mpano ni izina ry'Ikinyarwanda, Nelo ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye gukomera. Naho Berni ni izina ry'abahungu rishobora no guhabwaho abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, ryanakomoka mu Budage, rikaba risobanuye umutsinzi. Mpano Nelo Berni. Dukomereje ku mwanya wa gatatu, turabona amazina Ineza Navin Nasri. Ineza ni izina ry'Ikinyarwanda, Navin ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye umushya. Naho Nasri ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye ufasha. Ineza Navin Nasri. Ku mwanya wa kabiri dufite amazina Aganze Niv Nesta. Aganze ni izina ry'Ikinyarwanda, Niv ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Burusiya, ryanakomoka mu Burayi, rikaba risobanuye ukomeye cyangwa se intwari. Naho Nesta ni izina ry'abahungu, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye uje mu rugo. Aganze Niv Nesta. Ku mwanya wa mbere, ari nawo dusoreje urutonde rwacu, urutonde rw'amazina atatu ajyanye kandi amazina agezweho ku bana b'abahungu, ariko amazina atangizwa na N cyangwa se yiganjemo N cyangwa se na. Ku mwanya wa mbere dufite amazina Nganji Neil Niven. Nganji ni izina ry'Ikinyarwanda, Neil ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Scotland, ryanakomoka muri Ireland, rikaba risobanuye umutsinzi. Naho Niven ni izina ry'abahungu, rikomoka muri Ireland, ryanakomoka muri Scotland, rikaba risobanuye umutagatifu muto, ryanasobanura impano y'Imana. Nganji Neil Niven. Uwakoze cyane kubana natwe, ntuzacikwe na video ikurikira.